Heyo broski, uyu ni P1 Promoter, iyi ni Truth TV Rwanda. Ndagarutse muri cya kiganiro cyangwa se muri bya biganiro by'umwihariko Top 10. So, uyu munsi rero nakwegeranyirije ibintu 10 biranga Illuminati. Ibivugwa ku bijyanye n'umuryango w'ibanga wa Illuminati byakomeje kwibazwaho cyane mu mateka n'umuco. Hari ibimenyetso abantu bamwe bashyira imbere mu gushimangira ko Illuminati ibaho cyangwa igira uruhare mu bintu bitandukanye, nubwo nta bimenyetso bifatika byigeze bigaragazwa. Dore bimwe mu bimenyetso nibyo Truth TV Rwanda twegeranyije kugira ngo tubibatangarize. Dore bimwe rero mu bimenyetso abantu bashyira imbere bavuga ko bishobora kugaragaza ko Illuminati ibaho. Nk'uko bisanzwe rero kaduhere.